twabazaniye refurn z'ibenura murayibona none hano rwose murayibona murayibona uburyo yizamura murabona uburyo yibenura izini refurn zigezweho izini refurn zigezweho zibenura ni muri kinglion ntandi wakura refurn nkingirwa okay murabibona hano rwose yarangije kwibenura ni mutugane muri kinglion dufite abatekinisiye beza cyane bazi gukora refurn ubushize naberetse uburyo refurn tuyiteranya mbere kigeze hagati none mbere sinarangiye okay ni refurn nziza cyane rwose amafaranga make cyane murabona rwose imaze kumena umuzigo nuko nguke uyimanuka uyu ni umutekinisiye wa chef de garage muri video ibanza naramuberetse bamwita Sereman umushaka rwose wazaza kinglion rwose okay kinglion